Ariko si wowe wazanye iyo byeri, ni imbura y'inywera ukabivuga. Give me my byeri. Nta cupa, nta gikorwa. Nta musomo, nta mikorere. Ibyo amen. Ubu noneho twakomeza ijambo ry'Uwiteka. Urubyaro rwa Nowa twararurebye, tugiye kureba Imana itandukanya abantu mo ibice, inabahinduranya indimi: Abanyafurika, Abanyabirayi ntabwo bagomba kuvuga kimwe. Twagiye, abo ni bene nde? Bene Nowa nibo yagiye igabamo ibice. Itangiriro igice cya 11 umurongo wa mbere. Twagiye. Isi yari ifite ururimi rumwe n'amagambo amwe. Bagenda berekeye iburasirazuba, babona ikibaya kiri mu gihugu cy'i Shinari, barahatura. Barabwirana bati: "Mureke tubumbe amatafari, tuyotse cyane." Abo ni bande? Turabamenya. Tuyotse cyane, kandi bagira amatafari mu cyimbo cy'amabuye. Ubwo bivuze ko mbere bakoreshaga amabuye, bahise biga ubwenge bwo gutwika amatafari, bakayashyira mu cyimbo cy'amabuye, bakayafatanisha ibumba mu cyimbo cy'ibyondo. Baravuga bati: "Mureke twiyubakire umudugudu n'inzu y'amatafari ndende izagere ku ijuru, kugira ngo twibonere izina rimwe rimenyekana, twe gutatanira gukwira mu isi yose." Okay. Baravuze ati: "Reka tubumbe amatafari, tuyatwike, noneho twubake inzu ndende tugere mu ijuru, kugira ngo twibonere izina rimenyekana, twe gutatanira gukwira mu isi yose." Bari bashaka kugera he? Mu ijuru. Naho bakagira ute? Bakubakayo umudugudu. Uwiteka amanurwa no kureba umudugudu n'inzu ndende. Uwiteka nawe yahise amenya amakuru, amanuka mu isi aje kureba iyo nzu ndende n'uwo mudugudu. Uwiteka aravuga ati: "Aba ni ubwoko bumwe n'ururimi rumwe, ibyo ni byo babanje gukora." Uwiteka aravuga ati: "Dore aba ni ubwoko bumwe n'ururimi rumwe, ibyo ni byo babanje gukora, none nta kizabananira gukora bagishatse. Reka tumanuke tubahindurire ururimi rwabo." Bari ubwoko bumwe n'ururimi ari rumwe. Imana iravuga ati: "Nibakomeza kumvikana nk'ubwoko bumwe n'ururimi rumwe, bazakora ibintu byose, nta kintu kizagira ute kizabananira. Ahubwo tumanuke tubanyuranye ururimi rwabo, rubemo nyinshi zinyuranye, be kumvikana." Uwiteka abatataniriza gukwira mu isi yose, barorera kubaka wa mudugudu. Nicyo cyatumye witwa Babeli, ariwo Babuloni, kuko ariyo Uwiteka yahinduriye ururimi rwabo mu isi, ariho Uwiteka yahinduriye ururimi rwabo mu isi bose, rukavamo nyinshi zinyuranye, kandi ariyo yabakuriyeyo. Ikabatataniriza gukwira mu isi yose. Uwiteka icyaha yakoze, yaramanutse inyuranya abantu ndimi. Batangiye kubaka inzu ndende ngo bagere he? Mu ijuru. Ese mu ijuru hariho? Uwiteka ko yamanutse akavuga ati: "Kambanyuranye batazamuka mu ijuru," tuvuze ko Uwiteka atuye mu ijuru. Ijuru rirahari, Uwiteka arahari. Reka dukomeze turebe, ibyo bintu biraza gusobanuka. Aho batujyanye rero, tugiye kureba iki? Urubyaro rwa Shemu. Tugiye kureba iki? Urubyaro rwa Shemu. Mukande subscribe kugira ngo ivuze ryongere ryuzure. Dore rigeze he? Riri kugenda riyoyo, kandi akagiye kugatera seye. Ciao ciao.